Ese wari uzi ko hari ibyamamare byinshi bitabyaye gusa, ahubwo byabyaye abandi basitari, haba mu muziki, sinema, siporo n'ibindi? Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibyamamare bikomeye ku isi bifite n'abana babaye ibyamamare, ku buryo imiryango yabo yahinduye izina ryayo brand. Reka duhere ku mukobwa wa Jay-Z na Beyonce, ariwe Blue Carter, wamenyekanye muri 2012 ubwo yari akiri uruhinja. Papa we yakoresheje amajwi ye mu ndirimbo ye. Kuri ubu akaba azwiho kubyina mu bitaramo bya mama we, akaba ari n'umuhanzi wegukanye igihembo cya Grammy Awards. Kabiri ni Pule Dube, umukobwa wa Lucky Dube wahoze ari legend mu njyana ya reggae muri Afurika. Nyuma yo kwitaba Imana, umukobwa we rero yakurikije inzira ye, aririmba reggae ku rwego mpuzamahanga. Uwa gatatu ni Angelina Jolie, umukobwa wa John wahoze ari actor wa Hollywood. Kuri ubu akaba ari superstar kurusha se, kuko we azwi ku rwego mpuzamahanga. Mwanya wa kane hari Zuchu, muri iyi minsi uri kubica bigacika muri Bongo Flava, akaba yarakurikiye inzira ya mama we Khadija Kopa, umwamikazi w'injyana ya Taarab muri Tanzania. Mwanya wa gatanu hari Amitabh Bachchan, the legend wa Bollywood. Umuhungu we Abhishek Bachchan akaba yarakurikiye inzira ya se, kuri ubu akaba ari umukinnyi w'amafilime ukomeye mu Buhinde. Wa gatandatu hari Shah Rukh Khan, ni king wa Bollywood. Umuhungu we Aryan Khan nawe akaba yarakurikiye inzira ya se, kuri ubu akaba ari umukinnyi w'amafilime ndetse akaba ari na producer wazo. Irindwi turahasanga John Legend, ni umwe mu bahanzi bakomeye muri Amerika, yegukanye Grammy Award nyinshi. Umukobwa we witwa Luna Legend akaba amaze kuba icyamamare nka se, aho usanga agaragara mu birori bikomeye. Ku mwanya wa munani hari Dwayne uzwi nka The Rock, ni superstar wa Hollywood. Umukobwa we Simone Johnson nawe akaba yarakurikiye inzira ye, kuri ubu akaba ari mu bakora imikino yo kurwana kuri stage. Ku mwanya wa cyenda hari Will Smith, umwe mu bakinnyi bakomeye ba Hollywood. Umuhungu we Jaden Smith nawe akaba yarakurikiye inzira ye, aho yagaragaye mu mafilime menshi ari kumwe na se, nyuma akaza kuba umuhanzi. Mwanya wa 10 hari Zinedine Zidane, ni legend wa Real Madrid. Umuhungu we Enzo Zidane nawe akaba yarakurikiye inzira ya se, ubu akaba ari umukinnyi ukomeye mu mupira w'amaguru. Nk'uko mubyumvishe rero, kuba icyamamare bishobora guhinduka kuba umurage. Ni naha rero dusoje ikiganiro cyacu. Ndagusaba gukora subscribe, comment na share.